Nshuti bakunze ikiganiro iyo twizera ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo Yesu ashimwe. Mbere yuko dukomeza kuganira mureke dushimire Imana. Mana yacu turagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye wo kuganira kubyo twizera. Turagusabye ngo umwuka wera abane natwe atwungure ubwenge bwose turushaho gusobanukirwa. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Umunsi turakomeza kuganira kubyo twizera twebwe abakristo. Mu kiganiro cy'uyu munsi turavuga ku kuzuka no kwihindura umuntu bya Yesu Kristo. Isezerano rishya ishingiye cyane ku kubambwa no kuzuka bya Yesu Kristo. Umusaraba na Egiputa bifite umwihariko mu mateka y'ubwoko bw'Imana. Abakristo ba mbere bahaye agaciro umusaraba no kuva muri Egiputa. Niyo mpamvu uri munsi wa mbere w'icyumweru wagizwe umunsi w'umwami ngo bajye bibuka uko Kristo yabakijije urupfu nk'uko yagiriye Abisirayeli kuri ya Pasika ya mbere. Abakristo bemera ko kuzuka ari umurimo w'Imana ubwayo. Kuzuka ni rwo rufunguzo rw'amateka yose y'abakristo. Niho Imana yasohoreje amasezerano yose. Abakristo baracyibuka imirimo ya Yesu n'inyigisho ze kandi barabyizihiza buri ku cyumweru. Turebye no mu bibwiriza by'abakristo ba mbere, ibya Petero, ibya Paulo n'abandi, byose byibandaga ku rupfu no kuzuka kwa Yesu Kristo. Mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 10:33 kugeza ku 44 havuga inkuru y'ibyabaye mu mateka, hakanabisobanura hati: uwo mwanya ndagutumira nawe wakoze neza ubwo uje. Nuko none turi hano twese imbere y'Imana dushaka kumva ibyo umwami Imana yagutegetse kutubwira. Petero aterura amagambo ati: nuko nimenye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'amahoro Imana yatumye ku bana ba Isirayeli ivugishije Yesu ari we mwami wa bose. Iryo jambo murarizi ryamamaye i Yudaya hose rihereye i Galilaya hanyuma y'umubatizo Yohana yabwirizaga. Ni irya Yesu w'i Nazareti, uko Imana yamusutseho umwuka wera n'imbaraga akagenda agirira abantu neza agakizaho Satani atwaza igitugu, kuko Imana yari iri kumwe nawe. Natwe turabagabo bo guhamya ibyo yakoreye mu gihugu cy'Abayuda byose n'i Yerusalemu. Uwo bamwicishije kumubamba ku giti, ariko Imana imuzura ku munsi wa gatatu imwerekana ku mugaragaro. Icyakora ntiyamweretse abantu bose, ahubwo yamweretse abagabo yatoranije bitari byaba. Ni twebwe abasangiraga nawe amaze kuzuka. Adutegeka kubwiriza abantu no guhamya ko ari we Imana yategetse kuba umucamanza w'abazima n'uw'abapfuye. Abahanuzi bose baramuhamije bavuga yuko umwizera wese azababarirwa ibyaha kubw'izina rye. Hashimangira ibyo Imana yakoreye muri Yesu Kristo. Abahanuzi n'ibindi byanditswe byera nabyo bikaba byarabivuzeho. Ahandi habivugaho ni mu Byakozwe n'Intumwa gice cya 13. Pawulo nawe yabivugagaho yifashishije amagambo yavuzwe na Zaburi n'abahanuzi nka Yesaya na Habakuki. Umva uko Pawulo abivuga mu rwandiko rwa mbere yandikiye Abakorinto ibice 15:3 kugeza ku 4. Muzi ko nabanje kubaha ibyo nanjye nahawe kumenya yuko Kristo yapfiriye ibyaha byacu nk'uko byari byaranditswe, agahambwa akazuka ku munsi wa gatatu nk'uko byari byaranditswe na none. Iri sezerano rishya ryibanda ku byabaye kuri Yesu Kristo bitwereka uwo ari we n'umurimo yakoze hagati y'uwa gatanu wera na Pasika. Reka turebe interuro zivuga kuri Kristo Yesu uwo ari we. Pawulo, Yohana n'uwandikiye Abaheburayo bose bakunze gusobanura Kristo uwo ari we. Kristo yabanje kubaho ari Imana. Abafilipi ibice 2:5 kugeza ku 11. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana, ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba.
nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba yandi mazina yose kugira ngo amazi yose apfukame mu izina rya Yesu ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo munsi y'isi kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Kristo yambaye akamero k'umugaragu ubwo yapfaga urupfu rwahanuwe n'isezerano rya kera. Yari umugaragu w'umunyamibabaro. Niko Yesaya igice cya 40 kugeza ku gice cya 55 hagenda hamusobanura gutyo. Yabonye umunezero uvuye mu mubabaro ahabwa icyubahiro binyuze mu kwicisha bugufi kuko ari bwo buryo Imana ikoresha. Birasa n'uburyo Abisirayeli babanje gushyirwa hasi bakajya no mu bunyage. Izindi nzandiko za Pawulo nazo usanga zivuga ku musaraba cyane. Bavugamo ukuntu Imana yiyambuye byose ikisiga ubusa. Ubwo Kristo yangaga guhana n'Imana kugira ngo yambare akamero k'umuntu. None uyu munsi Yesu Kristo yarazamuwe amavi yose azamufukamira indimi zose zature ko ari umwami. Yesaya ibice 45:22 kugeza 23 haravuga ngo nimumugukire mukizwe mwabari ku nyerezi isi mwese mwe kuko ari jye Mana nta yindi ibaho. Ndirahiye ijambo rivuye mu kanwa kanjye n'icyo jambo rikiranuka ritazavuguruzwa yuko amavi yose azamfukamira izindi indimi zose zikaba ari jye zirahira. Birahura n'ibyo twabonye mu rwandiko rwandikiwe Abafilipi. Ninde upfukamirwa ninde indimi zose zatura zikamwirahira? Ni Imana yavuze muri Yesaya ni nayo Pawulo arimo arasobanura izapfukamirwa izaturwa ikirahirwa ari we Yesu Kristo. Bibiliya yita Kristo umwana. Ubu nibwo butumwa bubwirizwa kuri Noheli tuvuga ngo umwana yatuvukiye. Abaheburayi igice cya 1:14 kugeza kwa 14 harabisobanura. Hasobanura ko Yesu ari umwana w'Imana. Reka dusome 2 ya mbere ibanza. Kera Imana yavuganiye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi, naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yashyiriyeho kuba umugaragu umuragwa wa byose ari we yaremesheje isi. Ni umwana uhoraho wafatanije n'Imana Data mu murimo wo kurema isi. Imigani y'icyamunane nacyo kibikomozaho. Imana yavugiye mu mwana wayo aho kuvugira mu bahanuzi. Zaburi ya 2:7 kugeza kwa 9 aho haravuga ngo ndavuga rya tegeko Uwiteka yarambwiye ati uri umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye. Urumva nayo nihiganisha. Nsaba nzaguha amahanga ngo abe umwandu wawe nabo kumera y'isi ngo ubatware. Uzabavunaguza inkoni y'icyuma uzabamenagura nk'ikibumbano. Yesu Kristo ni umwami ari ku ngoma iteka ryose. Zaburi 2:13 naho nayo niho yerekeza. Ariko wowe Uwiteka uzicara ku ntebe y'ubwami iteka, urwibutso rwawe ruzahoraho ibihe byose. Zaburi 110 nayo ivuga iby'intebe y'ibirenge by'umwami. Aha tubona umwana w'Imana yongeye ari iburyo bw'ishobora byose usumba byose. Zaburi 110 mwumva kwivuga. Uwiteka yabwiye umwami wanjye ati icara iburyo bwanjye ugeze aho nzashyirira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe. Uwiteka ari Siyoni azasingiriza kure inkoni y'ubutware bwawe. Tegeka hagati y'abanzi bawe, abantu bawe bitanga babikunze. Ku munsi ugaba ingabo zawe, abasore bawe bazaho uri nk'ikime bambaye umurimbo wera bavuye mu nda y'umuseso. Uwiteka ararahiye ntazivuguruza ati uri umutambyi iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki. Umwami Imana ihagaze iburyo bwawe izamenagura abami. Ku munsi w'umujinya wayo izacira imanza mu mahanga. Izuzuza ahantu intumbi, izamenagurira imitwe mu gihugu kinini cyose. Umwami azanywera ku mugezi wo mu nzira, nicyo gituma azashyira umutwe we hejuru. Igihe umwana w'Imana yazaga
hari haje umwami waremye byose aje kwifatanya n'abantu mu mubiri. Yohani igice cya mbere umurongo wa mihuza kwa 14 havuguwe Yesu uhinduye umuntu. Yesu Kristo kandi yaje ari umwana w'ikinege. Isi ntiyari imuzi kandi abantu be ntibamwemeye. Ikindi Bibiliya yise Yesu ko ari we jambo. Jambo mu buhanga bw'Abagiriki bisobanura ubwenge bwari kumwe n'umuremyi mu itangira ry'imirimo yose. Yohana rero yahamyaga ko muri Yesu harimo ubuzima bwuzuye n'umucyo n'ubuntu n'ukuri n'ubwenge, bikaba byareretswe abantu mu kuza kwa Yesu. Amategeko yanyujijwe muri Mose yasimbuwe n'ukuri twamenye binyuze muri Yesu Kristo. Niko Yohana igice cya mbere umurongo wa 17 habivuga. Mwumva uko havuga, kuko amategeko yatanzwe na Mose ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo. Ikindi nuko muri Yesu Kristo harimo imbaraga itanga ubugingo. Yohana 3:14, kandi nkuko Mose yamanitse inzoka mu butayu ni ko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa. Yohana 3:28, nuko Yesu arababwira ati, ubwo muzamanika umwana w'umuntu nibwo bazamenya ko ndiwe kandi ko ari ntacyo nkora ku bwanjye, ahubwo yuko data yuko uko data yangishije ariko mvuga. Yohana 3:34, rubanda baramusubiza bati, twumvise mu mategeko ko Kristo azagumaho iteka ryose, none ni iki gitumye uvuga ngo umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa? Ese uwo mwana w'umuntu ni nde nyine? Igitabo cy'Itangiriro gitangira kivuga kiti, mbere na mbere Imana yaremye. Yesu waje mu isi yihinduye umuntu, nawe yakoze imirimo imugaragazaho ubwo bubasha bwo kurema. Yohana 5:11, icyo ni cyo kimenyetso cya mbere Yesu yakoreye i Kana y'i Galilaya, yerekana icyubahiro cye abigishwa be baramwizera. Iri ni ijambo ritwibutsa igitangaza Yesu yakoze ahindura amazi divayi. Icyo ni igitangaza gikomeye kuko yaremye ikintu nta kindi kintu ashyizemo amazi ahinduka divayi kubera ijambo rye gusa. Yohana 4:46-54, naho hatubwira inkuru y'umuntu waje kubwira Yesu ngo amukirize umwana. Nuko Yesu aramubwira ngo genda umwana wawe ni muzima. Hanyuma ngo agiye abajije isaha yorohewe ngo yumva niyo saha n'ubundi Yesu yavuze rya jambo ngo genda umwana wawe ni muzima. Bivuze ngo ijambo rya Yesu aravuga ibintu bikabaho nk'uko irema ariko rigenda Imana yaremesheje ijambo ryayo. Ibice bitandatu Yohana 3:14 haravuga ngo abantu babonye ikimenyetso yakoze baravuga bati, ni ukuri uyu niwe wa muhanuzi wari ukwiriye kuza mu isi. Ibi byanditswe byera bigaragaza imbaraga Yesu afite ku biremwa byose. Ikindi tubona ko ubuzima, urupfu no kuzuka bya Yesu Kristo bigaragaza uwo yariwe n'igikorwa yakoze. Niko abakristo ba mbere babigenzaga, basobanuraga Yesu uwo ariwe n'imirimo ye bashingiye ku Mana yigaragarije mu mateka no mu byanditswe byera by'Abisirayeli. Baheragaho kandi bagasobanurira abantu Kristo wahozeho mbere, Imana yaremye isi n'ijuru ariko ikomeza kubikoreramo. Yesu Kristo wabaye umugaragu, umwana, ni nawe jambo wahozeho kera. Mu gice gitaha tuziga ibintu bibiri byarangaga itorero. Twabonye ko itorero ari umuryango wibuka, tuzabona ko ari n'umuryango utegereza wizeye, nyuma yaho tuzabona yuko ari n'umuryango ukora. Imana ibaho umugisha, reka dushimire Imana. Uwiteka Mana yacu, tugushimiye akanya keza uduhaye ko kuganira ku byo twizera. Reka Umwuka Wera agumye kudufasha gusobanukirwa